Madamu! Karabe mugabo wanjye. Kingura, kingura sha. Kanze nyingure. Ah, ra, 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 ra. Yewe ga. Mwiriwe mugabo wanjye. Mu gasozi uzajya umushyiramo ibitaka se kugira ngo bise umutuku? Iriya midabagira ari gushaka kuzana hano iwacu mu cyaro, ntabwo mwiriya nk'ibyo mu mujyi ntabwo byemewe. Ari gushaka kuzana ibintu byo mu mujyi kandi ari uwo mu cyaro. Ariko se nanone. Ubundi ubwo ibyo bitatu wabikuye muko? Mama. Wagira n'impu baguye mu maso. Si mama ampaye amafaranga se ngo ngiye gusukisha? Dore n'ubupantaro bubi nk'ubwo bwa kiri wanzenze. Ahubwo papa waretse kuntu. Umva nkubwira ku itariki uri kumva. Wambabariye ko. Mbabarira utanga. Umva rero umva madamu. Ndetse nanagiye gusenga. Hakurya ndaza kureka korora inka pe kuko maze gusaza. Turi hagomba kuba uburinganire. Reba nose murebe neza abamadamu bacu dore bivanguye. Ariko urumva. Bivange, bivange n'abagabo. Akiri giti, akiri giti wa Suzana. Yewe mugabo wanjye, sinzi ko yabyemera. Oya, mugira gira Suzana ni uburinganire. Genda ye, reba. Ese ni ibi mwavugaga?